Ukuru uyu wa 12 Gicurantsi 2022 ahagana isa 12 nibwo hazwi nka Cosmos Nyamirambo mu murenge wa Rwezamenyo mu nyubako yahitwa kwa Kazungu hafashwe n'inkongi y'umuriro maze inzu y'igorofa icururizwamo akabari ndetse n'ibindi itangira kugurumana igice cyo hejuru ubwo BTN TV yageraga habereye inkongi twaganiriye n'abaturage babonye ibyabaye maze batubwira uko iyi nkongi y'umuriro yatangiye ndetse banatubwira n'impamvu ishobora kuba yateye inkongi y'umuriro kano kari akabari twemera ewan nta kintu babashije kurokora inzoga zirahiye ewan ubu ngubu icyaka kiraza kwica abantu b'inyamirambo kabisa ino nkongi ikintu cyayitengo ni umuntu wari uri gukora installation y'amatara nicyo cyabiteye mageze byabaye nyine narinde mu biryo ngo mbone umwotsi mwishu zamutse mita nzanganza kureba nsanga nyine hahi umakuru wumvise wumvise bavuga yuko ino nkongi yaba yatewe n'iki sinago bari barimo gwasudira niho haturutse iyo nkongi y'umuriro twagerageje kuvugana na nyirakabari gusa n'ibyadukundira ndetse n'abakozi be birinze kugira icyo badutangariza gusa kugeza ubu ingano y'ibyangiritse niramenyekana kuko hagikorwa ibarura ngo hamenyekane ingano n'agaciro k'ibyangirikiye muri iyi nkongi y'umuriro inkongi yavutse ariko icyateye inkongi ni abantu bari barimo bakora amashanyarazi mo hano muri kano kabari bari barimo bakora amashanyarazi ubwo ngubwo siriko nyine nibo bayitangije ariko kizimya nazo ziba zihageze hakiri kare zihuse kabisa ntago zimaze igihe kinini zitarahagera twabashije gukuramo amagaze kuko gaze y'inkongiramo kigezeho urumva ko byari kwita bibindi ariko hari anaho hari n'ibindi babashije gukuramo bikeya byibanze ariko ntago byasigayemo nibyo byinshi abaturage ahubwo iyo batanahaba nani nano wari kugira icyo akora kuko abaturage nibo bakuyemo biriya byose ubona hano nabo batanze support yabo nanjye nayigeze aha ngaha nsanga nyine hahiye ubwo nyine ndi kubona polisi bayihamagaye irimo irabizimya nyine ariko byari bikaze mu bigaragara urabona ko hahiye cyane hakongotse rwose urabona barinze kuzana ntuze ebyiri zose barinze kuzana kizimyamwoto ebyiri urabona ko binjiyemo bari kuzimya urabona hanze kuzima bagiye no kuzenguruka kundi muhanda twabibutsa ko polisi y'u rwanda ishami rishinzwe kuzimya inkongi ryahise riyasesekara maze bihutira gutabara gusa kugeza ubu arakeka ko iyi nkongi y'umuriro yatewe n'uko bari bari gusudira igice cyo hejuru maze hakabaho sirikwe bigateza iyi nkongi y'umuriro nibishaka Jivens BTN TV i Nyamirambo mu mujyi wa Kigali Sano Emanuela ni umucuruzi ukorera ubucuruzi bwe mu mudugudu wa Kabuhunde ya mbere mu kagari ka Kagugu umurenge wa Kinyinya akaba ari mu karere ka Gasabo kuri ubu arimo kurira yo kwarika ngo nyuma yo kuvutswa umutekano n'ushinzwe umutekano ku rwego rw'umudugudu ashyira mu majwi ngo akanamuteza indaya zikaza kumubuza amahwemo mu rwego rwo kumutesha umutwe ngo abe yareka gukorera muri uyu mudugudu ngo dore ko nta n'ukwezi arahamara ahimukiye nkaba mfite ikibazo cy'umutekano mukeya nterwa n'umuyobozi ukuriye irondo yitwa Inosi afatikanije n'indaya za hano baza abantuka buri gihe mu gitondo Inosi aho yarabanje aza kuntuka anukira imbere y'abakiriya anuka kandi si n'ubwa mbere bibaye inshuro nyinshi ubwo rero nyuma yaho indaya nabwo ejo niho zaje kuntuka hano mu gitondo nkiryamye narafunguye mu gitondo nsanga bahagaze hariya ku muhanda barantuka abantuka kuri mama abantuka ibitutsi bibi cyane by'urukozasoni ubwo rero nanjye sinzi icyo bashaka ahubwo bambwira ikintu bashaka nkakimenya wenda nkajya kwa mudugudu nkabivuga nkasanga ahubwo niho ndi gukongeza umuriro bikaba uburenganzira bwo kujya abantuka kubera ko izi ndaya zo wagira ngo ziratumwa hari umugabo wari ufite akabari hano hepfo baheraga mu gitondo bamutukana nijoro na saa munani uko babishakaga bo barazaga bakamutuka byatumye animuka ndibaza ati rero wasanga nanjye bashaka ko nimuka ko ejo banantuka baravugaga ngo hano ngo hari n'abandi ngo bakoreye ngo baragenda ngo nanjye nagenda ngo rero ndibaza niba umuntu azakorera hehe afite umutekano kandi bakaza bakanyishyuza n'amafaranga y'umutekano nta mutekano mbona nge nicyo kibazo mfite
impungenge mfite kuba abantu ka wenda nshobora kubyihora nkabareka ariko kuntuka bavuga ko ngo bankubite vide ngo banankata n'inzembe kandi ndazi nazi narwanisha inzembe ubwo rero bikantera ubwoba kejo nejo bundi bashobora kuza bakabankubita ni vide usibye kuba ari sano ugaragaza ikibazo cy'akarengana arimo gukorerwa n'ushinzwe umutekano ibi binashimangirwa n'abaturanyi baho bavuga ko ari urugomo ndengakamere nubwo bamwe mu baturage mu kuguha amakuru bagenda bikandagira abandi bagashaka kubyanga ngo mu rwego rwo kutiteranya n'ubuyobozi nyine narasohotse nicara hangaha ngiye kumva mba bari kumutukanye iraho ariko nubwa mbere nari mbyumvise ngewe ejo nibwo yari agifungura kibyuka ajya kubona abandi basinze bari kumutoka bamututse akajya bahunga bakamukurikira bamutoka ku bitutsi by'ababyeyi bombi ejo nabyakiriye ute cyanje narababaye cyane ako nje naramwegereye ndamubwira yegera abayobozi abibagezeho bakobwa babiri hamwe twa garase barangije baranduka njya gukomangira uwo nguwo begeranye nawe numva baramututse ngo nindaya ngo bamusomagurira kubikuta ndabahunga ndi manukira ndigendera ku murongo wa telefone tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kinyinya havuga uzigasharire mwijwi rya yavuze ko kino kibazo batari bakizi kandi ko nta muyobozi wakagombye kurangwa n'iyi myitwarire agira inama uyu mucuruzi unatuye muri uyu mudugudu ko yakagombye guhita yegera ubuyobozi akagaragaza akarengana arimo gukorerwa akaba yarenganurwa nacyo twamenye kuko ntacyo yatubwiye ahubwo nagira ngo mwamugire inama akaza akatureba nk'ubuyobozi cyangwa akitabaza RIB cyangwa urwego rwa polisi kugira ngo nibura afashwe kuko umuntu atamenyesheje ikibazo umuntu ntiyamenya ikibazo umuntu afite ibyiza rero ni uko yaza mu buyobozi akatubwira imiterere y'ikibazo uwo bafitanye ikibazo tukamuhamagara ikibazo cye tukagikurikira ubuyobozi ku rwego urwo ari rwo rwose ntabwo afite uburenganzira ubwo ari bwo bwose bwo guhohotera uwo ari we wese ntabwo wakwitwaza ko uri umuyobozi ku rwego runaka ngo uhohotere umuturage ariko n'umuturage afite inshingano igihe cyose agize ikibazo kugana ubuyobozi kugira ngo arenganurwe rero mubwire rwose adusange batumuga dutumize uwo bafitanye ikibazo tumenye imizi y'ikibazo n'impamvu yabyo ikibazo cy'abaturage usanga bahutazwa n'abayobozi ntago ari ahakigaragaye gusa kubera yuko bamwe mu baturage batifuje ko dufata amajwi n'amashusho yabo ngo kubw'impamvu z'umutekano no kutikomwa n'ubuyobozi bashimangiye ko ngo muri aka gace udatanze icyo bita ruswa ahozwa ku nkeke ngo ndetse rimwe na rimwe akaba yafungirwa ibikorwa bye by'ubucuruzi ahimbiwe ibyaha icyo basaba ko abahagarariye urugaga rw'abikorera PSF n'abayobozi mu nzego bwite za leta bakagombye kujya babasura bakumva ibibazo byabo mu rwego rwo kugira ngo babe babasha gukora biteza imbere yababo n'imiryango yabo ndetse n'igihugu muri rusange BTN TV mu murenge wa Kinyinya mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valens Papi. Ukuru uyu wa 12 Gicurantsi 2022 ahagana saa 12 nibwo hazwi nka Cosmos Nyamirambo mu murenge wa Rwezamenyo mu nyubako yahitwa kwa Kazungu hafashwe n'inkongi y'umuriro maze inzu y'igorofa icururizwamo akabari ndetse n'ibindi itangira kugurumana igice cyo hejuru ubwo BTN TV yageraga habereye inkongi twaganiriye n'abaturage babonye ibyabaye maze batubwira uko iyi nkongi y'umuriro yatangiye ndetse banatubwira n'impamvu ishobora kuba yateye inkongi y'umuriro kano kari akabari twemera ewani nta kintu babashije kurokora inzoga zirahiye ewani ubungubu icyaka kiraza kwica abantu b'inyamirambo kabisa ino nkongi ikintu cyayitengo ni umuntu wari uri gukora installation y'amatara nicyo cyabiteye mageze byabaye nyine narinde mu biryo ngo mbona umwotsi mwishi uzamutse mpita nzanganza kureba nsanga nyine hahiye umbakuru wumvishe bavuga yuko ino nkongi yaba yatewe n'iki si ntago bari barimo gwasudira niho haturutse iyo nkongi y'umuriro twagerageje kuvugana na nyirakabari gusa ntibyadukundira ndetse n'abakozi be birinze kugira icyo badutangariza gusa kugeza ubu ingano y'ibyangiritse ntiramenyekana kuko hagikorwa ibarura ngo hamenyekane ingano n'agaciro k'ibyangirikiye muri iyi nkongi y'umuriro.
inkongi yavutse ariko icyateye inkongi na abantu bari barimo bakora amashanyarazi mu hano muri kano kabari bari barimo bakora amashanyarazi ubwo ngubwo siriko nyine nibo bayitangije ariko kizimya nazo ziba zihageze hakiri kare zihuse kabisa ntago zimaze igihe kinini zitarahagera twabashije gukuramo amagaze kuko gaze y'inkongiramo kigezeho urumva ko byari kwita bibindi bindi ariko hari anaho hari n'ibindi babashije gukuramo bikeya byibanze ariko ntago byasigayemo nibyo byinshi abaturage ahubwo iyo batanahaba nano wari kugira icyo akora kuko abaturage nibo bakuyemo biriya byose ubona hano nabo batanze support yabo nanjye nayigeze aha ngaha nsanga nyine hahiye ubwo nyine ndi kubona polisi bayihamagaye irimo irabizimya nyine ariko byari bikaze mu bigaragara urabona ko hahiye cyane hakongotse rwose urabona barinze kuzana ntuze ebyiri zose barinze kuzana kizimyamwoto ebyiri urabona ko binjiyemo bari kuzimya urabona hanze kuzima bagiye no kuzenguruka kuwundi muhanda twabibutsa ko polisi y'u rwanda ishami rishinzwe kuzimya inkongi ryahise riyasesekara maze bihutira gutabara gusa kugeza ubu arakeka ko iyi nkongi y'umuriro yatewe n'uko bari bari gusudira igice cyo hejuru maze hakabaho sirikwe bigateza iyi nkongi y'umuriro nibishaka Jivens BTN TV i Nyamirambo mu mujyi wa Kigali